ikaze mu kiganiro ejo heza, ikiganiro cy'urubyiruko gishikariza urubyiruko kwihangira imirimo, kugira ibitekerezo bihanga udushya, kugira ibitekerezo bibayobora muri business cyangwa bibayobora mu nzira nziza guteza imbere igihugu cyabo. Muri iki gihe u Rwanda ruri gutera imbere ku muvuduko ushimishije. Iyo mvuze umuvuduko ushimishije iterambere, aho ngaho na tekinoloji ibikataje. Tekinoloji aho yinjiye muri business, kuri ubu ntabwo bikiri ngombwa yuko ugendana amafaranga mu ntoki. Haje Mastercard. Iyo mvuze Mastercard ntabwo mvuze indi gusa yo kuri banki umuntu ashyira agenda kubikuza ashyize mu cyuma. Hari umujene w'umunyarwanda watekereje ati muri iterambere ry'u Rwanda ni gute muri transport nagabanya kwa kundi amafaranga aherigoga mu ntoki. Ko uko amafaranga aherigoga mu ntoki wehereza umukomvayeri cyangwa wehereza shoferi, byatumaga amafaranga yangirika, yaba akanatakara, kandi ugasanga bineri ku mwaka atakaza amafaranga menshi mu gukoresha amafaranga mashyashya. Kuri ubu ngubu rero uwo mujene w'umunyarwanda Patrick utuye mu mujyi wa Kigali ufite imyaka 26 y'amavuko yagize igitekerezo ati ni gute muri transport yo mu Rwanda nazanamo agashya kakoresha uburyo umuntu ashobora gutinda mu modoka nta mafaranga atanze mu ntoki atayerekanye mu ntoki ahubwo akoresheje ikarita. Tukaba tugiye kuganira muri iki kiganiro atubwira inzira anyuzemo, igitekerezo yagikuye, ese igishoro agikuye heke kugira ngo atekereze ati muri ikarita igishoro kibe ayanga. Dore ko kuri uyu mwaka muri 2017 mu gikorwa cya Sirwa yatwaye award nk'umujene watekereje gukora akantu kagashya kandi gafitiye imbaga nyamwinshi ho akamaro. Ajye kutubwira aho ku gitekerezo n'imigabo n'imigambi afite kugira ngo akomeze mu iterambere ry'u Rwanda. Ibyo se mu kiganiro ejo heza kadukukiraniye Patrick. So nitwa Patrick Buchana, the CEO company yitwa AC Group. AC Group ni company ikora ibijyanye na smart transport solutions. Benshi bazi one of our solutions which is Tap and Go. Ikora na public transport buses na leta umujyi wa Kigali rural na bus operators. Hawa nicara kuri board ya ICT Chamber PSF, cyane cyane nshinzwe youth in ICT as technology companies. No kuri board ya K-Lab, innovation space aho abantu baza bakiga ibijyanye n'ikoranabuhanga technology, no kuri board ya Invest in Africa iri based in Cote d'Ivoire. So revye nibyo nkora. So AC Group yatangiye 2014. Yatangiye kubera twabonye ibibazo biri in public transport. First ni delays, kuvuga ko umuntu yinjira muri bus ariko ashobora gutwara iminota 25 to 1.5 hours agenda kandi ntabwo azi the exact time they will reach their destination. So those delays